So ninjye ubajije icyo kibazo ko ngiye kwirukanisha umuntu. So reka ngiye nyiherewe. Ko nanga twiko katinjiza. Eh. Bivuga ko kingi yitwikiraga. Gasaro TV. Noneho rero ubwo ngubwo ubu nitumara kubaza ibibazo ndifuza ko aba bakozi ba 3D TV amasezerano yabo nagiranye nabo ndayafite ariko ntago nkuko mubizi amasezerano ni abari internal secret services nago nifuza ko tuyababwiraho byinshi icyo nifuje no kubikora biri professionnel bagasinyira imbere yanyu ubundi noneho tugafatanyiriza hamwe no kwiragiza imana mu rugendo rushyashya ruba joininga abenshi muri mwebwe mwadutanze kuri YouTube dukeneye ko muduha support nkuko natwe imiryango ifunguye kubirebana na partnership so mereye iburyo bwanje rero nkuko umuco wacu bivuga reka duhikaze umukobwa yitwa Maombi Adeli koze amazina yange ni Maombi Adeli nkuko yaramaze kubivuga nishimiye by'umwihariko cyane gukorana na 3D TV n'izitangazamakuru ntago nari nsanzwe nkora mu bintu byerekeranye na online TVs cyane ariko ndifuza gufatanya nabo nsanzemo tugakorana neza cyane tugateza imbere industry tugateza imbere TV zo mu Rwanda ndizera ko na skills fite cyangwa se nzanye zizambera impamba ndetse nkomeza n'urugendo rwo kwigira ku bandi impamvu nifuje gukorana na 3D TV nahuye na FATAKUMAVUTA ambwira igitekerezo ndagishima numva twakorana na graduate muri multimedia muri uno mwaka nizera yuko skills mfite zizamfasha kubikora neza kandi nkabikora kinyamwuga nkomeza no kwigira kubona sanzemo tugafatanya tugakorana neza icyo navuga rero ni ukubashimira kuba mwitabire mukaba mwaje kubana natwe kandi mbizeza yuko 3D TV igiye muzayikenera tuzaba duhari natwe igiye tuzabakenera muzabe muhari ku bwacu murakoze cyane arakoze cyane Deli mbere yuko ava kuri sound niba hari ibibazo bireba Deli twarimo baza kiri kuri sound akagurukira kuri la desk rero twabeze ibibazo cyanjye cya mbere kirakubaza icyari wowe wahisemo ya urakoze cyane impamvu ari njye yahisemo nuko ari njye twabashije guhura antekereza ko yaza kuba yarahuye n'abandi wenda cyangwa se akagira skills runaka babonaho cyangwa se ubushobozi runaka babonaho yari kubahitamo nabo impamvu rero twarahuye ambwira igitekerezo cye ndagishima birashoboka ko hari n'abandi wenda bashobora kuba barahuye ariko igitekerezo ntibakishime cyangwa se izindi mpamvu zigiye zitandukanye igitekerezo rero naragishimye kandi mbona ko skills zanjye nshobora kuzibyaza umusaruro twaba twakorana kandi tugakora ibintu byiza ikibazo cyanjye kiragira kiti mu itangazamakuru n'ubundi kiba cyafitemo abakobwa batipsa cyane cyane muri YouTube nuza muri YouTube urasanga hari bake cyane usanga izihe imbaraga kugira ngo uhindure agakino byibuza n'abandi bantu bari inyuma baba abanyeshuri cyangwa se abandi bantu bashaka kuza muri system online bagufatire ku kurugero cyangwa se bakwigira ya urakoze cyane nkuko nabivuze hari skills mfite hari ibyo nigiye muri multimedia nshaka gushyira muri practice uretse nibyo kandi nubwo ntakoze kuri online TVs ariko nagiye nkora mu bitangazamakuru bigiye bitandukanye hano mu Rwanda nari buze kuvuga amazina yabyo ariko nagiye mpakora nagiye menya imikorere igiye itandukanye nagiye nkurikirana itangazamakuru ryo mu Rwanda muri rusange ndizera yuko nubwo umubare w'abakobwa ukiri muto ariko bakwiriye gutangira nabo kumva ko birashoboka ko n'umukobwa nawe ashobora kugenda akaba yakora kuri online TV akaba yakora ibintu byiza akaba yakoinspira abandi bantu benshi
nta zindi mbaraga zihambaye nitwaje murabizi ko ubuzima ni ishuri niyo umaze imyaka myinshi mwitangaza makuru uhora wiga uhora widokumenta so ndizera ko nkurikije ibyo nje masanga nzakomeza kugenda nigira kuba ntanzemo cyane cyane abamazemo igihe kinini nkomeza kwidokumenta ndizera ko bizagenda neza kandi nzabikora neza cyane murakoze murakoze cyane atike nakuze ari umumama ngunda cyane nakurikiranaga ibiganiro bye byinshi bigiye bitandukanye n'umuntu kamem twafatiraho icyerekezo cyane cyane nk'abakobwa bari kujoininga uyu mwuga w'itangaza makuru kuko awumazemo igihe kinini kandi akazi ke yagakoraga neza cyane bikatwinspira kuko nka mbere ntago nkanjye umukobwa nari gutekereza ngo nzajya kuba umupresidenta cyangwa nzajya mu itangazamakuru washobora kumva ko ni iby'abagabo ni iby'abasaza bacu gusa ni iby'agaciro cyane kuba ari ahangaha ni umuntu mpa agaciro cyane wenda n'ubwa mbere tugize amahirwe yo guhura ya ariko ni umuntu mpa agaciro cyane kuko ubona ko ibintu bye abikora bishizeho umutima abikora ubona ko afite passion afite icyo ashaka kugeraho rero ni iby'agaciro cyane kandi yaduhaye urugero rwiza yarakoze cyane ntabwo babiguteye ko bizabangamira imbaraga uzanye n'umuhate n'ubwiza bwawe ndetse n'ishyaka ufite ya nibyo ari kubyo abajije nanjye nunganiye by the way wakoze gushima no gukurikira ibyo nkora no kwishimira ibyo nakoze kandi wenda mfite mikoro mbona niyo mwanya wo kukubwira ngo kuraje gutera imbere cya mbere cyane cyane ku mwana w'umukobwa ni ukwicisha bugufi no gusenga nubona ko wowe wagafashe ukagira urenga ntabwo uzagera kure ahubwo ni ukwicisha bugufi no gukora ibintu ubikunze kandi ubikeneye kuraje karimo mu gakino musanze inzira twaraziharuye ntabwo bikigoye nka kera twinjiye mu itangazamakuru dufata nk'abandi bantu batangaje bakumva yuko umugore uri kuvugira ku yindi kabisa yes amazina yanjye nitwa Rukundo Emmanuel niyo mazina niswe n'ababyeyi ariko muri showbiz nkoresha amazina ya Emmy nyawe ndi umunyamakuru ni ibintu mazemo igihe kinini mbere yuko hari icyo wenda ndi buvuge ngenda atangira nshimira ku muntu uwo ari we wese wagiye afasha mu rugendo rwanjye kuba niciye hano imbere y'izi mikoro zose zingana gutya ntago ari ibintu natekerezaga mu bwenge bwanjye so ku bantu benshi mwagiye mubona story yanjye cyangwa se n'ubuzima nagiye nyuramo sinari rero uyu munsi nakagombye kuba niciye imbere ya kamera zingana gutya mbere na mbere ndashimira umuyobozi w'ikinyamakuru cya yawe TV aho nahereye aho natangiriye ndamushimira cyane bimvuye ku mutima burya utazi yavana n'ubwo amenye yajya niyo mpamvu rero ntangira mushimira ndashimira papi Ndahiro Valence wo kuri BTN nawe yaramfashije kuko naciye ku binyamakuru bigiye bitandukanye ku Bicu TV nca kuri Kasuku naho narahaciye abo bose bagiye bamfasha bose ndabashimira by'umwihariko ndashimira na Decat nawe yaramfashije cyane ariko abantu nshimira ndashimira Yago nubwo wenda atari hano wenda nari no kubimushimira ariko ndamushimira cyane yagiye amfasha ndashimira Lucky ndashimira Tike ndashimira Agasaro ndashimira buri muntu wese uri hano ndashimira Jado buri kinyamakuru cyose kiri hano mwese ndabashimiye kandi mbikuye ku mutima mbifuriza n'umwaka mushya muhira 2022 nje kuri 3D TV iyi game nyimazemo iminsi ni narakoze kugira ngo ibi byose mbe niciye hano ariko nkuko Tike yabivuze buryo udasenga ibintu byose birapfa ayo dasenga ngo ibintu byawe bishyira mu maboko y'Imana ibintu byose birapfa urugendo rwanjye narutangiye 2010
na karindwi irimo irangira ntangirira kuri yawe TV nayibabwiye birakomeza shyiramo umuhate mbona abajyanama beza bangira inama sombo n'ibintu bigiye bikunda YouTube cyangwa se abantu bose bakurira kuri YouTube nyemba fata nk'umuryango wanjye kuko bose niho dukura ibidutunga mu buzima bwacu bwa buri munsi ntago najye hariya ngo ntera amabuye ku muntu wese nagiye nca mu maboko yiwe wari wese ndamushimira kandi ku ruhare rwe nakira mugenzi wanjye mushyashye nyene n'ubu ngubu mba mubonye ndabona Imana irandemeye tugiye gukorana n'umuntu irandemeye ariko hatagira umuntu uribuze kubyumva nabi karibu kabisa tuzakorana nge namaze guhitamo nicyo kibazo oya mwinshuka namaze guhitamo atabyumva hari akaza kubyumva nabi ariko nge namaze guhitamo munabyumve gutyo rero ndamushimiye karibu nange niteguye kugufasha kandi ndashimira nafata kuba barampisemo kuvuga ngo bamakazi ni ibintu by'igiciro kinini cyane uyu munsi nange ngiye kuzana indankiza baraki bafite nabandi bandi hagiye gushya so sinzi rero kuri 3D TV ndahaje ku muntu wari wese twakoranye cyangwa se ku muntu wari wese narinde kuri Big Town TV twakoranye cyangwa n'ahantu hose nagiye mpera so ngenda cyari open ndahari gufatanya nawe ndahari ku bantu mufite rero ibintu by'amashari n'ibiki n'ibiki ngiye murabizi umuntu wese uje uwo ari wese turakorana ngiye nkufata ukuri iyo uje uri igisambo kuri ngiye nyine nkufata nk'igisambo tukagendana muri ubwo busambo bwawe iyo uje uri indyarya nawe nyine tu nuko biba bimeze ariko icyangombwa nuko tugomba kubaho kandi tukabana neza ibi bintu turimo tuzapfa tubisige niyo mpamvu rero tugomba kubana mu mahoro by'umwihariko ndashimira umuryango wose wa Big Town TV so ndawushimira nagiye numva ibintu byinshi ngo Emmy ngo byagenze gutya iyo umuntu agize so nibyo ngiye gusobanura iyo umuntu agize imyaka hafi 27 cyangwa 30 aba ari umuntu ushobora kuba yakwifatira icyemezo cyangwa umwanzuro wa mugana hari wabivuze ngo narugo rwubakira urundi so bakti na Emmy ni Emmy ni umukozi bakti ni boss nko kwabaye ikipe ya APR akabona ikipe ya Lyon Sport umukinnyi akava muri APR akajya muri Lyon Sport ya akabaho na Kiyovu akaba ya Kigali so nimba umukinnyi avuye muri APR akajya muri Kiyovu Sport nuko ari byabuze muri APR agomba kujya gushaka muri Kiyovu Sport kandi APR ari ikipe ifite izina ikindi iki kintu mbisobanure nukundana n'umukobwa akakwanga kuko nta kintu ufite akajya kumukobwa ufite iki kumujama ufite amafaranga nese uwo mukobwa uzamuveba ngo uriya musore ngo akwibye umukobwa ni wowe uzaba wizize ku myitwarire yawe cyangwa ku bushobozi udafite so icyo kintu rero gisobanuke Emmy ni Emmy bakti ni bakti so rero niyo mpamvu nanjye nafashe icyemezo cyo kuza kuri 3D TV kuko imirongo ngenderwaho cyangwa se ibyo nifuza gukora buri muntu wese iyo utabibonye aho wari uri ujyaho bagomba kubiguha so bakti ni umwana mwiza bayida ndamushimira atagira umuntu uvuga ngo Emmy na bakti bafitanye ikibazo so aka kantu wenda reka nkavuge si kari ngombwa reka nka clearing kugira ngo n'umuntu uri bujye mujye kwandika amatitire nimuvuge ngo Emmy ngo yavuze ngo bakti ngo byagenze gutya oya bakti yari boss wanjye nejo bundi ashobora kongera kuba boss wanjye ni nkuko nje kwafata ni boss wanjye ni nkuko ejo tijana ashobora kuvuga ngo ima ariko ndagushaka kandi nkagenda sibyo nta kibazo gihari nta n'ikibazo nigize ngirana na bakti naricaye ndamuganiriza ndamubwira ati bimeze gutya na gutya nabonye approach shyashya kandi ngomba kuyikora ibi bintu uragomba kubishyira ku urabyuzuza ibyo uyama nawe urabima aravuga ngo ntago mbifitiye ubushobozi bwo kubiguha so ndamusaba ko ngomba kugenda so ikindi hari ikintu aba boss bajya birengagiza nshimiye fata kuba avuze ngo nje gusinya contract imbere yanyu kugira ngo nejo bundi ningirana n'ikibazo nafata namwe murahari byibura nzabake n'aya ma video mfite icyo nifashisha
So narindi kuri Big Town TV. Nitangazamakuru twerekanye ko ni ku kinyamakuru cya Big Town TV na sinye contract. Ariko narindi kuri Big Town TV ntarabona contract yanjye mu gihe cyose nari maze. Anytime bivuga ko iyo nza kuvuga ngo nakoze ikosa nkirukanwa ntacyo ari kuzandengera. So ariko boss wanjye afite we ibigomba kumurengera kuko ndi umukozi wasinye contract. So ibi bintu mu byumve. Biteye n'agahinda ntacyo ntakoze. Hari jya abantu tugendana mukavuga ngo kanaka ninda yavuye kuri televiziyo agiye kwindi nuko icyo yagiyeho hari icyo yabuze. Ntago aka kantu mukumve neza. Nari umukozi wa Big Town TV kandi njya kugenda suko ntasabye narabisabye umukoresha wanjye ndamubwira nabonye ibi nibi binibi. Urabifite urabyuzuza. Mwereka imishinga nagiye nkora kuri Big Town TV. Abenshi nagiye kuri Big Town TV nimujya gukora checking kuri kubyagiye kuri Big Town TV. Mu meza ane nahamaze. Video zigeze muri 20 za mbere zo kuri Big Town TV zifite viewers nyinshi nizanje. So bivuze yuko uwo muntu ntacyo nakoze kugira ngo nyikore. So ariko nk'umuntu kugira ngo nirengere nanjye ku giti cyanjye nagombaga gufata umwanzuro nk'umuntu w'umugabo. So rero bitavuze ngo ndamushimira. Ndamushimira cyane cyane byimazeyo. Nje kuri 3D TV nta bindi bintu bya danje nzanye. Icyo nje nuko no gukorana namwe mwese n'umunyarwanda wese uri hanze. Stile yanjye nazanye abenshi narayikoze mbona abantu batangiye kubizana ibintu babigira ibindi bintu nazanye stile. No si stile ngiye kuzana ibindi bintu bibavuna matako. Bibakoma ariko nibyo. Ndashimira Tija ngende n'umufana wawe ukiza nawe kubwiye lucky ndu umufana wawe uri n'umuvandimwe ni byinshi tugiye duhoreraho. Ni benshi Jado yangiriye inama, Max kuri ndavuga Pizza nawe yangiriye inama. Ndabashimira mwese mwarakoze. Tujye mwaka 2022 ibyo mutigeze mubona kuri YouTube. Nagenza na content nyinshi abantu bari benshi bakagenda nyine bazi nubundi ziracyaza muzaziriraho paka. Ndahari naho nagiye. Imana ibaho umugisha. Ndabakunda cyane. I love you so much buri muntu wese wamfashije. Bose nabavuze kugeza no ku boss wanjye wa nyuma twari turi kumwe. Ubunje mu rundi rugamba rushyashya. Fata ku mavuta n'ibyisha ajya avuga wenda n'icyo kibazo mpite nyivuga ni umusesenguzi. Ariko nubwo ari boss wanjye ari byo azasesengura nitudahuza tujyimaka mu kiganiro niko kazi tugiye gukora. So rero ndi tayari gukorana namwe. Tijara numamagara nzakwitaba, lakini numamagara nzakwitaba, Samu numamagara nzakwitaba, Ailis, Urugendo, Agasaro, Jalas, mwese nzabitaba. Ndi hano ku bwanyu, ndi hano ku bw'umunyarwanda uwo ari we wese wifuza ko musupportinga cyangwa se mufasha muri ibi bintu. Ubwo rero waba ufite ikibazo icyo ari cyo cyose yambaza ubundi nkamusubiza ubundi tukirira inkoko baduteguriye. Sinasabye nge sinasabye akazi wenda we baranyaprochinze. Nk'uko umuntu uwo ari we wese yifuje umuntu amwifuza akavuga ati bigende gutya turicara turaganira numva ibiganiro byanjye nawe birahuye muha umurongo wanjye w'akazi ngiye ngenderwaho. So hari igihe aba bosi baduha akazi bagashaka ko wenda tugendera ku bintu byabo sometime ariko by'amafuti bambwira njyewe ibintu byanjye mbishyira ku murongo kandi biba biri clear. Nawe aranyumva aravuga ati ibi bintu nzabikurikiza nk'uko binsabye nanjye arambwira ibyo nzagusaba nawe ugomba kubikurikiza. So asaba ko dukorana nawe ndamubwira ati ndi tayari. Ndanamubwira ati yewe ngibi ibyo navuganye na Boston abantu batavuga ngo ibintu byanjye biri clear. Turumvikana neza cyane. Ibyo mugomba ndamubwira nzabigwa nawe ibyo ngomba nagomba kubima kandi na bimwe n'ibyo mushimira yarabimpaye ni trebye. Nakifuje ko wenda Martin nawe yakaba yari hano icyo dushaka ndabaza ati ese nakuba mutekerejeho wenda niba yasubizwe na batuye abantu abe bosi ba Speed baza kutubwira
kuki batatari hano mu munsi ushize twabonye atandukana natwe kuri Live TV abishyigikiye ese nagabana sho gutekereza ko harimo ikibazo so nkuko nabivuze bwa mbere nabisobanuye kandi nabisinzi nimba waruhari nta kibazo kirimo ntacyo nakubwiye ngo ugira imyaka 30 nka Jado wafashe icyemezo cyo kujya gushinga Iris nibyo yara gusupportinze ariko nanone iyataboneka ntago ari kumuvera so rero kubataje ntago nge namuvera kandi nawe afite gahunda agomba gukora kandi nawe uri umubosi tujye tuvugisha ukuri ukabona umuntu aragiye ubu wazaho ngaho ukicara ngaho ukamubaza ibibazo kandi agiye koko tujye tuvugisha ukuri wakwicara Jado ubu ufite umukameramani wawe yicaye hano wamubaza ati kubera icyo ugiye kandi mpamva agiye uyize uyambaza ngo kucyuvu yiwanje reka twakire naraki reka ibarize umuvandimwe igihari cyangwa icyo umuntu abona ni uko wenda banezerewe kubera ko wenda aho wari uri ntabwo hari hamwe ariko aho uje nawe ntabwo ibyo cyangwa ntabwo hari hari ariko ku bijyanye n'icyo ugomba kubona ku bijyanye n'agaciro kawe ntabwo hari heza kubera ko impamvu wicaye hano ni uko ari byo wumvikanye na TV ukumva ko ari byo byiza kuri wowe kugira ngo ukomeze utere imbere cyane wakuyemo izihe nyigisho muri aka kazi kwa buri munsi muri aka kazi ka online muri aka kazi usanga umunsi kuri tugenda kumva abavandimwe bashya bakwemo izihe nyigisho kugira ngo umuntu ugire umunyumva agaciro yumve ndetse n'icyo agomba guhanira so inyigisho ya mbere rakira urakoze inyigisho ya mbere nakuyemo ni ukubaha buri muntu wese usanze mu bintu cyangwa se no gufata umuntu wese mu kigero arimo nicyo kintu cya mbere nakuyemo ikindi inyigisho naha wenda n'undi muntu uri inyuma ibi bintu nakubeshya birema kana ese ubu ngubu nari kujya muri mika nkakodesha ikote bakari ahaka ubu ngubu kubera ko ndi hano agengera gutya nawe arambwiye ati ndakwambika mu ngwanye nta kibazo so ibi bintu rero birimo amafaranga indi nyigisho nakuyemo nuko nasanze iyo urakariye umuntu wawe wese atabakwanze cyangwa ashobora kugukorera ikosa kandi akarikora kubwo kwirengera kandi nta rundi rwango rurimo irindi somo nakuyemo iyo utakoze ntacyo ugera ariko iyo wakoze ugira icyo ugera ubuvandimwe muri ibi bintu sha wapi buri muntu arirwane buri muntu arwane intambara uyu munsi nshobora kujya gusaba content umuntu kandi yabonye akambwa atari kuri ya muntu ni wa mukuru wanjye kandi mukuru wanjye ntabikunda kandi ahantu ari nawe ari kuri YouTube ibi bintu nta rukundo bibamo ariko buryo umuntu natagukunda ukabibona wowe uzamukunde azagera hakumva nta wundi muntu usigaye arahantu ugeze kuvuga ko wenda bosi ntitumvikana muzakima ngo ntabwo uzanye kamere guhangana n'umukozi ikindi yakarishije adashobora pardon ikindi yagambaga itakaza ukazatuma guhanga abanyamakuru samu time ari igihe batuvuga ibintu tukaba abantu bavuga ibintu tukabyumva nabi guhangana n'ikintu buse niba navuga ko apfuye ijisho kandi mbona uri muzima nzabimwemerera nyine akantu nyine sinzi nimba igisubizo ngo wacyumvise ntago nje guhangana na boss wanjye mu rundi rwego tuje gukora tuje guhangana ni fight kugira ngo umunyarwanda nimba amubwiye ngo wowe wapfuye ijisho teni tu teni yapfuye ijisho cyangwa nta musabu n'umwe ufite kandi ngiye mbona mubafite ngiyewe muhakanye mubwire ngo uri umuntu afite ijisho kandi nabibona kugira ngo n'umuntu najya kumva ikintu acyumve mu buryo buri bwo sibyo icyo kintu uri kucyumva sinzi nimba wacyumvishe cyumvikanye ubwo rero yenda bashimiye ku ruhare rwanjye mwese kabisa mbikuye ku mutima ubwo igisigaye nungira ishyari nawe nzakugirira ishyari nunyangana nawe nzakwanga ningusaba content
ukayinyima naye nzayikwima ariko nuyima nzayigo dushyigikirane muri ibi bintu imana ibaho umugisha kandi umwaka mushyashya mwese uzababera uwamataniwe Chozo njena impite, haritimu nini ya suji tindi, njira mkumu kujia hiva gao ya jie na handa wakora, hariku wa umuga wana hariku wana, mitu kwa expert king. Mbumba jana abisubize. Kailoni abisubize. Right, reka njira njize wenda na emi ya jamu kujicharoje. Aho emi nago wenda na wala jicha kifuga wana. Nago emi aje kuyu kanisha king mkazi. Kuko timu yose na hivyo ni hano, hariku siniku wana king. So, ninjubajije icyo kibazo ko nje kwirukanisha umuntu. So, reka nje nyiherewe. Kandi ndakivuga uko ndi bukivuge uwo ari wese nacyumve nabi. Nubu uri umwataka. Nukora imyitozo ihagije, hakaza undi mwataka ukora imyitozo. Uzarya bench reka ngiye nyivuge gutyo kandi kindi cyakabiri kuba tari hano singiyewe bireba birareba banyiri company so king ni inshuti yanjye ni numuvandimwe niyemera ko dukorana neza tuzakorana kandi ndite ari ku supporting kandi nanye niteguye ko nawe azamfasha ariko nyina ticara ngo yumve ngo emi ubwonje nje kwicara nje gukora kandi nakora azahembwa ibye nanjye mpembwa ibyanjye so rero buri muntu arivukira king ni king na emi ni emi ubwo niyo mba yumva ko agomba kwicara nyine azicara beche kandi azahirya igihe kinini da ya tugiye gusoza ngiye kwakira ibindi bibazo bindeba nka bitanu noneho duhite turya then after yo kurya kubera ko muri mwe bwa abantu bankeneye ngenyine turaza gufata buri muntu iminota itarenze 15 kuko turi twe turi benshi urumva umuntu amfashe iminota 40 ndi 40 ndi 40 twarara hano 15 umuntu wari umuntu wabinsabye mbere ya mwese ni Lucky yabimbwiye ejo ubwo wowe nta kibazo kubera ko ladies first so umva rero kuntu ibintu bimeze ngiye kwakira ibibazo bitanu ikino ngiye gusubiza cyuri ya kitarimo waruvuze ati ubwo muvunyi yakoraga kuri 3D TV ndagira nkubwire ko 3D TV ya muvunyi naho ihuriye na 3D TV ya nona televiziyo ni imari ishobora kugurishwa nk'uko wagurisha icyo ari cyo cyose nk'uko nabibabwiye nanze guhuza kariyeri yanjye y'ubuhanzi na kariyeri y'itangazamakuru mu rwego rwo kubitandukanya fata icyemezo yuko YouTube channel yanjye yitiranwa nanjye fata ku mavuta hagata ubundi ngiye nakoze fata ku mavuta ari platform zanjye yari na website abakuru murabizi ngiye nitwaga Boskizo ariko Imana yaje kuma umugisha fata ku mavuta rirakura rirenga ibintu byose so ubwo ngubwo rero nta kindi nanjye nese mbafata ku mavuta ariko mbere nitwaga Boskizo so ubwo ngubwo rero fata ku mavuta niyo gushyiraho umuziki rero habayeho kwicara nka medita nkavuga ngo noneho se ko ngiye gutangira ibiganiro bya YouTube ndahera kuri YouTube ya zero bibiceri nzabigeraho ryari koko mwabantu sibyo so YouTube rero ziragurishwa mwese murabizi abo bambwiraga iyo timu bari bafite umuzigo kandi umuzigo umeze fresh uri verified ni umuzigo mukuru ni umuzigo wujuje ibisabwa byose mwese muzimukorera kuri YouTube so twaguze rero umuzigo ikindi kintu nababwira 3D aka kanya tuvugana ni yabagabo babiri umugabo umwe reka mwite X umugabo umwe ni X undi mugabo ni fata ku mavuta kuko impamvu ari X ni umuntu ukora ibintu bitandukanye n'itangazamakuru kure gusa n'umushoramari muri fields zitandukanye nari nkeneye gutangira ibi bintu kuri level nk'iyo muriho ntago nari nkeneye kuza nk'umwana ukivuka niyo mpamvu nifashishije undi muntu duteranya amafaranga tugura umuzigo ufatika dushoramo amafaranga yo kuba twagura abanyamakuru nk'abo muri kubona uwo muntu rero
ni X njewe nanjye ndifata ku mavuta ni njye urebana n'akazi koze ka 3D as CEO wayisukurikiza ati nsanzwe mbona presenter King ntawe ndi kubona ntago byari ngombwa ko mbibabwira ntago na nabiteganyije muri gahunda zanjye z'akazi ariko akakanya naramwirukanye no kuvuga ngo urabona iyo uguze umuzigo sometime nabakozi nyine iyo bashimye terms and conditions giye gukoreramo muragumana ariko wowe kubera ko nawe ufite target ushaka gukoreraho na content ngende mu content creator fite nange ibitekerezo nshaka gushyira kuri YouTube bitandukanye nibyo dusanzwe tuzi mu rwego rugo guca amafuta na fanta bikonje ko birababaje kubona raki yankoresheje akongera kansubiramo akansubira ukagira ngo ufata niyo muntu wenyine uba mu Rwanda so dukeneye rero natwe aka kantu ko kuvuga ngo content creation tugahagaciro tuvumbure so mu rwego rw'ubuvumbuzi bwanje rero n'icyerekezo mfitiye 3D nabwo uri amutipa matching so kuba ta matchinga rero ubwo nyine twararangizanije ndamushimira ku muhate no murava kubiganiro twakoranye nari maze iminsi muhariwe unkoresha ubusesenguzi mu rwego nawe rwo gukomeza gukuza izina rye ariko terms and conditions ndiho kano kanya ndimo ndakoreramo ntabwo azifitinga kuba atazifitinga rero imiryango yari ifunguye yakomereje ubuzima handi soon as possible mwebwe namwe mufite ama YouTube King no uri passionné nawe kwitangaza makuru namwe nimwumva ari ngombwa mwamuhamagara anytime mukamuha akazi cyangwa se anytime nawe dushobora kujya kubona tukabona akoze King TV on se jamais so icyo ngicyo kiri kiriya rero niba hari ibindi bibazo byandi bitanu twahita twanshena sinamwirukanishe fata bimwe mu bintu numvise nuko nyine mutakiri kumwe mara nyine mukomeze kufasha mu byaje gukora ubwo nahita nkwibariza umunsi nyine 3D TV iza shasha guha asokaga mu bamuvunyi King tuganira mu ijwi rituje yambwiye ko afite shares muri 3D TV shasha ako naga twiko katinjiza bivuga ko King yitwikiraga ariko nta kintu arafite yari guhabya adversaire urakoze cyane Reka. King yari umukozi nta kindi yitwapfanaga uretse kuba yari umukozi so umukozi rero araza akagenda agakomereza ahandi ubuzima izo ni sisteme z'akazi nta birenze birimo so dusoze twese ibi ngibi nibyo twifuza abantu benshi bakunda kuvuga ujya wumva abantu benshi bakora muri mainstream media house bavuga ngo abantu bakorera ku YouTube ntago ari abanyamwuga bla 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 dushinzwe ibintu byinshi so mu rwego rwo kugenda dukosora ibyo bintu rero sometime aka ni akazi nk'akandi ni nayo mpamvu njyewe nifuza kubana n'umuntu mu buryo bwemewe n'amategeko kandi bumunyuze kugira ngo noneho nawe bizamusayidire muri za nshingano ze namushinze iyi contract iba notified kwa noteri nyuma yo gusinywa na ba nyirayo wabuze amategeko ya konti so banamfite umutwe w'igihaza papa ako karni kase ako karni kase ako karni kase ako karni kase Is any note? Yeah.
So guys, ndabashimiye. Reka noneho tujye ku meza. GASARO TV.